Bimeze bite basore banjye? Maze iminsi narababuze, mumaze iminsi muri hehe? Yes, tumaze iminsi duhari, twikaraga hano muri Kigali hose, ndetse n'i Rwotamasimbi, ndetse n'i Bwanacyambwe hose twageragayo. Ariko Umuduri Boys turahabaye, turacyahari ku bwanyu, turabasuhuje. Okay, Umuduri Boys rero nababonye mumeze neza. Ndababona kabisa ku miduri yanyu mushaka kurya. Ikintu mugiye kudukora rero, mugiye kubanza mudusapolinge, muse nk'abatwumvishaho akavasi ho kamwe ku Muduri Boys. Let's go. Urumwiza nakunze nkakurutisha bose, heritawe, nukuri ndagukunda. Hey! Hiye umutima wanjye, hiye nta wundi ushakayo, hiye umutima wanjye, hiye jye numva nzengerezwayo. Ah, murakoze cyane Umuduri Boys, ndumva mukimeze neza kabisa, muracyarimo neza. Vibe zanyu zimeze gute? Fresh, tayari kabisa. Ubu mwaka ebana noneho tumereye nabi, uyu mwaka twaje tuje twisize urusenda. Ubu ndagira ngo dutangire gukora rero ibintu bitandukanye muri uno mwaka. Cyane. Ndashaka yuko tuzajya dutegura amakonseri, ibintu by'ibitaramo bimeze neza. Umuduri Boys muriteguye ko tugomba kuzajya dukora neza? Kabisa, twe timu yacu tumaze bana tumaze kwitegura ibikorwa bishyashya, indirimbo nshyashya, umva buri kimwe ni gishyashya kabisa. Ibintu ni wane ahantu hose. Ahantu hose ni neza. Ese mumaze igihe kingana iki mucuranga ino Muduri Boys? Mumaze igihe kingana gute? Mwatangiye ryari? Bimeze bite? Mwambwiramo gakeya. Muduri Boys ku giti cyanjye, njye natangiye mfite imyaka 7, dore maze gushesha akanguhe. Wowe? Nanjye ku 8 nari nzi gucuranga umuduri, ubwo kumva ni ibintu tumazemo igihe kirekire. Ariko kubitangira kinyamwuga ndumva hashize nk'imyaka 7 igera nko mu 8. Ese bino bintu kuva mwatangira kubikora mwakuyemo iyihe nyungu? Ni irihe terambere ryabagejejeho kuri bino bintu mucuranga? Kuko nkunda kubabona cyane ku mateleviziyo, ku maradiyo. Hari ikintu byabagejejeho kuri bino bintu mukora? Ya, hari ikintu bimaze kutugezaho. Nk'ubu ngubu kuba najya ahantu nkaka ikibanza, nkategurira event, nkatumira abantu, bakaboneka bakaza, iyo ni intambwe ya mbere nziza umuntu aba ateye, aba amaze kugeraho. Ya. Rero icyo ngicyo nicyo tumaze kugeraho, kandi n'ibikorwa birahari byinshi nk'Umuduri Boys turi kugenda tubategurira. Ikindi kandi Umuduri Boys abana urabona ko bisigaye bidutunze, dusigaye tubayeho nk'abandi bantu, kuko tubitangira ntibabyumvaga rega bro. None se gutya Umuduri Boys ukuntu mumeze, mubasha kuba mwakwihahira, mwakwitunga, mukabona uko icyo kwambara? Ya. Of course, ibyo byose rwose turabibona, kandi dukoresheje iyi mpano yacu cyangwa se iyi nganzo yacu. Ibi bintu se mwabitangiye, ninde wabibigishije? Kuko urumva kugira ngo ujye kugira impano bisaba kuba n'ahantu iba yaraturutse. Ikomoka. Iyi Muduri Boys wakomotse he? Ukomoka kuki? Ntiwibeshye kabisa, uyu Muduri Boys uturuka ku mumama bita Shuwa Mwana, ariwe mama wacu, abenshi baramuzi. Shuwa Mwana niwe watwigishije iyi nganzo, cyangwa se niyo inganzo ikomoka, kandi ni umubyeyi wacu, turavukana. Urumva ko mwene Samusura avukana iki? Isunzu. Ndabyumva neza cyane, ariko n'ubu ngubu. Naherukaga mbona mukora muri batatu, ariko nsigaye mbona muri babiri. Mugenzi wanyu we asigaye aba hehe? Byagenze bite? Yes, twatangiye turi uwa batatu, ariko buriya uko byagenda kose mu buzima, ari wowe cyangwa se ari natwe, abo mwatangiranye siko mukomezanya. Harimo wenda abacika intege, harimo se abagira izindi mpamvu runaka, ariko uriya nawe yagize impamvu ze, yumva yuko nyine gukorana n'Umuduri Boys bitagikunze bitewe n'akazi kandi yari amaze kuba yakwinjiramo, abona ko atazabifatanya, ahitamo ikintu kimwe cyonyine, akomeza akazi, natwe dukomeza Umuduri Boys wacu. Okay, ndabyumva neza kabisa. Nimba we yarabonye akandi kazi kandi namwe akazi kanyu kakibatunze, mumeze neza, nta kibazo. Ubu mba ngira ngo tunaganire, tumenyeho na buno buzima. Ese mama wanyu we aracyabicuranga, aracuranga, cyangwa we ntabwo akibikora? Eyeye, aracyabikora cyane. Kugira ngo umenye yuko noneho akibikora cyane, ugenda ureba indirimbo bita Munyakazi. Munyakazi niwe uyitangiramo akanayisoza. Munyakazi iriya ya Bruce Melody. Buriya uriya mu mama mbona utangira Ya ni Mary kabisa. Ukubita inanga ni Mary. Uriya mbona utangira kubita inanga ni mama wanyu. Urumva rero kabisa famille yanyu ni Munyakazi. Ubwo rero sasa famille yanyu ni Munyakazi, ndabibona ibintu ari sawa kabisa. Mwakongera mukadukubitira akandi gakaraso gatoya k'indi ndirimbo, tukongera tukumva kuri uwo Muduri Boys. Bavuga yuko abeza babyiruka mu myaka yose, nyamara wowe woguza n'ubu ntabwo uragahinyuka. Siwe bituma muratanyamibwa y'igikundiro, yo bituma muratanyamibwa y'igikundiro. Wakunze ukuzi neza we, ni byiza bihabwa cyane, ukomatanya ingabire zidukundisha isi n'ijuru. Siwe bituma muratanyamibwa y'igikundiro, yo bituma muratanyamibwa y'igikundiro. Umukobwa mwiza Laila, I love you Laila, so beauty beauty Laila. Umukobwa mwiza Laila, I love you Laila, so beauty beauty Laila. Oh Laila, my love, iyo mbose ubwenge bwanjye rwose buricanga, iyo mbose ubwenge bwanjye rwose buricanga. Laila, my love you, mbabarira twigumanire. Laila, my love you, mbabarira twigumanire. Umukobwa mwiza Laila, I love you Laila, so beauty pretty Laila. Nyerere mama. Umukobwa mwiza Laila, I love you Laila, so beauty pretty Laila. Oh Laila, my love, iyo mbose ubwenge bwanjye rwose buricanga, iyo mbose ubwenge bwanjye rwose buricanga. Laila, my love you, mbabarira twigumanire. Laila, my love you, mbabarira twigumanire. Ndahiro wanjye, ndumva twakwibera babiri, agacoci kandi maze tukajya ibicu. Ukuntu uri mwiza ubonesha kurusha ukwe, tuzirinde kucaguza ibindi bizazanyo. Ibaze njyewe nawe twibereye mu isi nshya, unyiciye akajisho nanjye ndiho musekera, hagati yanjye nawe nta kibazo kirimo. Umutuzo utuma ntuza mu mubiri wanjye, iyo nkumanye numva twagumana buri mwanya. Ah. Twagumana buri mwanya, ahantu hose unyuze mbona bakwibazaho kubera imico ufite n'uburanga budahigwa. Abenshi bazi ko amazina yawe ari Keza, nyamara bareke bakwite bazakutirira. Uzirinde kucabuza, ibindi bizaza nyuma. Ndahira wanjye, undutira benshi. Come on baby, ah. Umukobwa mwiza Laila, I'm in love you Laila, so beauty beauty Laila. Umukobwa mwiza Laila, I'm in love you Laila, so beauty beauty Laila. Yelele mama Laila, my love, iyo ukoze ubwenge bwanjye bwose buricanga, iyo ukoze ubwenge bwanjye bwose buricanga. Laila, my love you, mbabarira kumanire. Laila, my love you, mbabarira tukumanire. Laila mama, Laila chérie, Laila mama, Laila chérie, Laila, my love you, mbabarira twigumanire. Yes, it's okay kabisa, aho ni sawa. Rero nagira ngo mbabaze akandi kantu: ibitaramo muheruka gukora, muheruka gukorera ahagana hehe? Aho duheruka gukorera ku Ntare. Intare Arena? Yes. Ah, ku Ntare Arena Rusororo. Niho muheruka gukorera. Abafana banyu narababonye, bari benshi cyane, bari kubanga abana bari kudukubita umuduri neza. Ewana, Eh? kabisa twari turi kumwe n'abandi n'itorero ndetse n'abandi bacuranzi benshi cyane. Itorero mwakoranye ni nk'irihe? Ah, itorero twakoranye ni itorero ryitwa Ibihanganje. Ibihanganje. Ririya torero ndarizi, naryo rimeze neza muri ino minsi. Ndarizi ririya torero kabisa, rirakora cyane. Kabisa numvaga nanjye nabashimira ku biganiro twagiranye. Ku biganiro mwagiranye, mwari muri kumwe n'umugabo bita Password. Yes. Mwari musanzwe mumuzi? Password ntabwo twamuyoberwa kabisa, nawe ni umutaramyi byahamye. Kandi nanone dushimira kuba Password wadutekerejeho, nanone ukaba wongeye ukadutumira, ni iby'ingenzi cyane. Ikigaragara cyo muba muduhoza ku mutima. Ariko tukiri aho ngaho, ntimudusezerere nyaboneka tudatanze aho tuboneka. Dushaka kumenya ahantu twabakura n'abandi bafana banyu, ahantu babayakura babakeneye, mwatubwira nta kibazo. Ya, Umuduri Boys rero mudukeneye, dufite imbuga zacu nkoranyambaga, hose turahabaye. Kuri Instagram ni Umuduri Boys 250, YouTube nayo ni Umuduri Boys. Tukagira nimero ya telefoni igendanwa, udushaka waduhamagara cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp, ni 0782169513. Umuduri Boys tukagutaramira hagashya koko. Iyo nimero muyikoresha yaba kuri WhatsApp, yaba guhamagara hose mura Y'akazi ahantu hose. Hose muba muri tayari. Cyane kabisa. Kabisa, ciao ciao. Yes. Okay.